kabinyanza we nawuteze kuruhiga mu miyoborere myiza we nawuteze kuruhiga kwacu akarengane nawuteze kuruhiga niyo warasurutare niyo warasurutaru karubyaza umusenyi jyewe nawara iye nawuteze kuruhiga ukera rugendo we nawuteze kuruhiga wambukorokari we nawuteze kuruhiga uzakirwa n'inyambo we nawuteze kuruhiga uzakirwa n'inyambo we. Akarere ka Nyanza ni kamwe mu turere 8 tugize intara y'Amajyepfo, gafite imirenge 10, utugari 51, imidugudu 420. 2017, 2018, umwaka urashize w'imihigo. Akarere ka Nyanza muri uyu mwaka w'imihigo twahize byinshi kandi twageze kuri byinshi bigamije iterambere no guhindura imibereho y'abaturage b'akarere ka Nyanza. Nkuko bisanzwe, imihigo y'akarere ka Nyanza yahizwe kandi yeswa mu nkingi eshatu arizo ubukungu, imibereho myiza, imiyoborere n'ubutabera. Iyi mihigo ikaba yarafashije abaturage b'akarere ka Nyanza mu gutera imbere, bagira aho bava naho bagera. Akarere ka Nyanza mu mwaka w'imihigo 2017-2018 twahize imihigo 80. Imihigo y'ubukungu ni imihigo 42, imihigo y'imibereho myiza ni 22, naho imihigo y'imiyoborere myiza n'ubutabera ni imihigo 16. Iyi mihigo y'akarere ka Nyanza uko ari 80 mu nkingi zose ni kimwe mu byafashije guhindura ubuzima bw'abaturage, ari nayo umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Erasme agarukaho agaragaza ishusho yayo muri rusange n'uburyo yagiye ihindura ubuzima bw'abaturage. Muri rusange twa dufite imihigo 80 ifashe ku nkingi y'ubukungu. Imihigo twa dufite navuga cyane cyane nk'imihigo irebana n'ubuhinzi. Uyu mwaka twagize ibihe byiza by'ubuhinzi kuko henshi umusaruro wabaye mwiza kurusha ibihe byashize. Twagize n'imvura ihagije ku buryo abaturage bejeje. Urebye muri rusange ari ibishyimbo nibyo biteze neza cyane ariko kubera imvura nyinshi, ariko ntibari babihinze bihagije. Ibigori byareze, imyumbati. Dufite kandi umuhigo wo kubaka umuyoboro w'amashanyarazi wa mu mirenge ya Kigoma, Muyira na Kibirizi. Naho iyo hageze ukareba uburyo abaturage bishimiye ayo mashanyarazi n'ibyo batangiye gukora nyuma yo kubona ayo mashanyarazi, ubona yuko ni umuhigo rwose twagezeho kandi ufite akamaro gakomeye. Dufite indi mihigo myinshi muri iyo nkingi y'ubukungu, navugamo nk'umuhigo wo kubaka udukusanyirizo dutoya tw'amata. Mu by'ukuri amata hari amakusanyirizo manini ariko akaba ari kure y'abaturage. Twahizeho utwo dukusanyirizo duto rero kugira ngo dufashe abaturage kugeza umukamo wabo hafi kandi kugira ngo utangirika none ubone kujya ku ikusanyirizo rinini. Umuhigo wo kubaka amazu muri IDP cyangwa mu mudugudu w'icyitegererezo, naho usanga ko abaturage bishimiye ko batuye neza. Hari n'indi mihigo, hari umuhanda wa kaburimbo twatangiye gukora nubwo utaragera aho kaburimbo igerwaho. Ngiye rero mu mibereho, mu nkingi y'imibereho myiza, navuga imwe mu mihigo naho tuba dufite ni imihigo nayo myinshi irimo, ariko navuga nk'umuhigo wo kubaka ibyumba by'amashuri twawugezeho ku gihe, ku buryo abana batangiye kwiga amashuri yaruzuye. Navuga umuhigo wo kubaka maternite cyangwa se inzu y'ababyeyi babyariramo mu kigo nderabuzima cya Ntyazo. Ni inzu yari ikenewe cyane, ubona ko nayo yagize impinduka mu mitangire ya serivisi hari muri uriya murenge cyakurikira kigo nderabuzima. Hari n'indi mihigo rero myinshi ijyana na Girinka, imihigo ya VUP. Iyo yose ni imihigo yagiye ituma abaturage bagira ubuzima, imibereho yabo igira icyo yiyongeraho. Mu mihigo y'akarere ka Nyanza duhereye mu bukungu, akarere kahize kongera umusaruro w'ubuhinzi mu bwiza no mu bwinshi hakoreshwa inyongeramusaruro kandi byagezweho 100%. Mu rwego rw'ubuhinzi, akarere kahize guhinga ibigori nk'igihingwa gifasha abaturage kwikura mu bukene. Ibi bikaba byaragezweho ku kigero cy'100%, kuko hari hahizwe guhinga ibigori kuri hegitari 4,200 bihingwa kuri hegitari 4,352. Ibi bikaba byarajyanye no guhinga ibishyimbo kuri hegitari 25,057, aho umuhigo wari hegitari 25 nk'umuhigo akarere kari kihaye.
ubuhinzi bw'imyumbati bwagombaga gukorwa kuri hegitari 276,000 bukorwa kuri hegitari 7,324. Ubuhinzi bwa soya nk'umuhigo akarere ka Nyanza kari kihaye bwakozwe kuri hegitari 556 mu gihe umuhigo wari hegitari 600. Ubuhinzi bugamije kongera umusaruro ndetse hakoreshwa ishwagara ndetse n'ifumbire y'imborera, hashyizwe imbaraga mu gucimirwanya suri mu mirenge yose kandi bigaragara ko byatanze umusaruro. Mu rwego rw'ubuhinzi bugamije kongera umusaruro, akarere ka Nyanza kahize umuhigo wo kuhira imusozi kuri hegitari 301. Uwo muhigo wagezweho 100%, ibi bikaba byarafashije abaturage gukora ubuhinzi bugezweho kandi butanga umusaruro. Ubuhinzi bwo kuvomera bwajyanye no gufatanya n'abaturage gukora ubuhinzi buvomera ku buso buciriritse, aribwo hakoreshejwe utumashini twuhira ku buso bwa hegitari 97.7. Tuvuze ku bworozi, hitabwa ku mukamo no kuwongerera agaciro. Akarere ka Nyanza nka kamwe mu karere gafite abaturage bakora ubworozi benshi, hahizwe kubaka amakusanyirizo y'amata mu mirenge itandukanye y'akarere ka Nyanza. Ibi bikaba byarafashije aborozi kwita ku mukamo kandi bishimira aya makusanyirizo akamaro abagirira. Muri ubwo buryo bw'amata, hari igihe kenshi bataraduha ibyo bikoresho bakiyakura mu cyaro, yagendaga bikaba ngombwa yuko apfira nzira cyangwa se imodoka yaba yatinze bakatubwira ati amata yapfuye. Ariko ubu nta muturage ukigira ikibazo cy'uko amata ye apfa, kuko ava hano yujuje ubuziranenge. Mu mihigo y'akarere ka Nyanza hashyizwe imbaraga mu kubaka umuyoboro w'amashanyarazi wafashije abaturage kwivana mu bwigunge ndetse no guhangira imirimo mishya mu bice bagezemo. Ibyo bikaba byaragezweho 100%. Kugeza ubu abaturage bakaba bemeza ko amashanyarazi babonye yahinduye ubuzima bwabo kandi bakanihangira imirimo. Umuntu ajya gutsubiza igare akajya i Nyanza cyangwa i Busoro, none hano birakunda. Umuntu yashaka kwiyogoshesha akajya i Nyanza cyangwa i Busoro. Ubu imashini zitagiye gusya amasaka. Mu rwego rwo kunoza imiturire, akarere ka Nyanza kahize kubakira abatishoboye inzu za 4-in-1. Ubu buryo bukaba bwarafashije abaturage batari bafite aho batuye ndetse n'abari batuye nabi. Ibi bikaba byarabafashije guhindura imibereho yabo ndetse no kugira icyizere cy'ahazaza. Bamwe muri bo bagize icyo bavuga kuri aya mazu bahawe. Twageze mu zisobanutse, na data atigeze ayubakira cyangwa n'abatigeze abamo. Inzu irimo ibintu byose, harimo imifariso, turicara ku ntebe zimeze neza zisobanutse z'imisego, turaryama kuri za matora zisobanutse, ibitanda bya dubure. Ntacyo twigeze tubura na Leta y'Ubumwe, ariko kubw'umwihariko twaje kubona iterambere, haje umuriro w'amashanyarazi. Aya mazu kandi yajyanye no kubegereza serivisi z'ubuvuzi hafi yabo mu rwego rwo kubafasha kuko bivurizaga kure. Kubw'iyo mpamvu bakaba barubakiwe ikigo nderabuzima hafi yabo kizajya kibafasha. Bamwe muri bo bakaba bashima inkunga y'ubuyobozi bwabahaye. Twivurizaga ku bitaro by'Umucubira cyangwa tukajya ku bitaro bya Kavumu, ariko ubwo byaratwegereye, ni hafi cyane. Rwarurero twagomba gutega moto y'2,000, ariko ubu ni hafi cyane, ntabwo tugomba gutega. Ikibazo cy'amazi meza kandi ahagije, akarere ka Nyanza kavugutiye umuti icyo kibazo. Akarere mu mihigo kiyemeje harimo kubaka umuyoboro w'amazi ruhashya ntyazo. Abaturage bo muri aka gace k'amayaga ndetse n'ahandi birihukije imvune bagiraga. Bamwe muri bo bagaragaza impinduka yazanywe n'uyu muyoboro w'amazi. Bigira akamaro kanini cyane kuko yaje akenewe. Abantu bavomagara hepfo mu kabande mu binamba, amazi mabi cyane, ariko amazi y'isoko abagira akamaro kuko niyo turi gukoresha cyane. Ku kigendanye no kuyanywa no kuyatekesha, no koza ibyombo, no kumesa imyenda, bigaragara rero ko aya mazi yaje akeneye kuko n'umuntu twari tuyakeneye, kuko abantu bajyaga kuvoma hari kure, ariko amazi yabaye hafi yacu. Byaratwoye rero kurusha uko twajyaga tujya kuvoma tuvunitse tuyavoma kure, tuvoma ibinamba, ariko n'amazi meza y'isoko adufitiye akamaro cyane, rero kubera ko tuyavomwa hafi kandi n'amazi meza cyane atandukanye n'uko twavomaga. Mu rwego rwo kongera ibikorwa remezo mu mujyi wa Nyanza, akarere kahize kubaka umuhanda Maranata Gihisi Mugonzi ku kigero cya 30%. Bigaragara ko uyu muhanda uzagira impinduka haba mu iterambere ry'aka gace ndetse no gufasha abahatuye. Iki gikorwa cyo gutunganya umuhanda kikaba kigeze kure kandi heza.
guhanga imirimo mishya ntibyasigaye nyuma kuko hari abaturage bavuga ko kugeza ubu bafite aho bavuye naho bageze. Muri gahunda yo kongerera agaciro umwuga wo kubumba kandi ugashyirwa mu rwego ruteye imbere rw'ikoranabuhanga, akarere ka Nyanza n'abafatanyabikorwa bako hubatswe ceramic izafasha ibikorwa by'ububumbyi buteye imbere. Icyiciro cya kabiri cyo kubaka uru ruganda cyajyanye no gushyiramo imashini kandi byagezweho 100% mu rwego rwo kwiteza imbere hunganirwa imishinga. BDF mu karere ka Nyanza yagiye yunganira imishinga inyuranye by'umwihariko umushinga w'ibihumyo. Ku bufatanye n'akarere ka Nyanza, BDF yafashije umushinga wo gutubura umurama w'ibihumyo kandi bigaragara ko witezweho byinshi mu rwego rwo guteza imbere ubuhinzi bw'ibihumyo. Mu mihigo ijyanye n'imibereho myiza uko ari 2022, reka tugaruke ku baturage bahinduriwe ubuzima na gahunda ya Girinka. Bamwe mu bagezweho na gahunda ya Girinka bemeza ko inka bahawe hari aho zabavanye naho bageze mu rwego rwo kwiteza imbere. Nsigaye ngezweho mu mukamo w'amata nk'umwumviye kugemura. Ngemura amata kurigira amata hepfa. Amafaranga avuyemo ntayabyaza umusaruro, umaze kugura imirima itatu. Maze gukira hegitari yito cyane rwafia yenda mwajya no kuhareba. Umunzi wanjye uhageze kwa amasaka afite kubera ibishingwe nabo nafumbiraga. Umunzi hari amasaka arimo rwose n'imifuka nk'ingahe umbona maze kwiteza imbere kandi sigaye nguza sako ikangura. Muri gahunda yo gufasha abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, bafashijwe kubakirwa amacumbi mu rwego rwo kwita ku mibereho yabo kuko ari hamwe bagifite ikibazo cy'amacumbi. Kugeza ubu bemeza ko kuba barabonye amacumbi byahinduye imibereho yabo ukurikije imibereho bahozemo. Icyo nababwira cyo, nanezerewe cyane, nishimye cyane ku buryo n'abana bandi ubungubu banishimye, nabibabye nadaranye umunezero cyane. Muri jyewe numvaga hari ntari buyibone. Abaturage bari mu bukene nabo barazirikanwe muri VUP aho bahawe imirimo muri gahunda ya Public Works. Ibi bikaba byaratumye abaturage bari mu bukene bongera gukirigita ifaranga ndetse no kwikemurira ibibazo mu miryango yabo. Abana banjye babasha kuba bakwiga, nkababonera amavuta yo kwisiga y'igihe, nkababonera isabune yo gukaraba, nanjye nkabasha kubonamo ikintu bita gatenge. Akarere ka Nyanza mu mihigo gafite harimo no kubaka ibyumba by'amashuri. Ibi bikaba byarafashije kugabanya ubucucike bwabonekaga kubera ibyumba by'amashuri bitari bihagije. Yaba abanyeshuri, abarezi ndetse n'ababyeyi ngo ibi byumba byunganiye uburezi bw'abana babo kubera byongerewe. Mu rwego rwo kwita ku burere bw'abana, abanyeshuri bafashijwe gufatira amafunguro ku ishuri muri gahunda ya school feeding. Iyi gahunda ikaba yarafashije abanyeshuri ndetse n'abarezi gukurikirana amasomo no kuzamura ireme ry'uburezi mu karere ka Nyanza. Mu rwego rw'ubuzima, abaturage bo mu murenge wa Ntyazo n'abandi bo mu mirenge baturanye ngo bashima inzu y'ababyeyi babyariramo bubakiwe kuko yahinduye byinshi muri serivisi zitangwa n'ikigo nderabuzima cya Ntyazo. Ni byiza cyane kuko bidufasha kubyara neza, ugatuma utabyarira mu rugo, kandi iyo ubyariye mu rugo haboneka impfu za hato na hato. Ubwo rero bigatuma bigira ingaruka ku mubyeyi cyangwa ku mwana. Ariko iyo ubyariye kwa muganga ubona ubufasha, umuganga akagufasha ntugire ikibazo uhura nacyo. Muri serivisi z'ubuzima, muri gahunda yo kuboneza urubyaro, abaturage bo mu karere ka Nyanza bagaragaza ko basobanukiwe no kuboneza urubyaro ndetse n'akamaro kabyo kuko kuboneza urubyaro bihindura ubuzima ndetse bikongera iterambere mu miryango. Mu mihigo igendanye n'imiyoborere n'ubutabera uko ari 16, hashyizwe imbaraga mu kubaka amashuri y'inshuke nka kimwe mu byafashije ababyeyi mu burere bw'abana babo. Gahunda y'umugoroba w'ababyeyi mu karere ka Nyanza bigaragara ko yashinze imizi kandi wafashije byinshi birimo gukemura ibibazo mu miryango ndetse bigera ku rwego rwo kwiteza imbere kubitabiriye iyi gahunda. Aha bitabiriye gahunda y'umugoroba w'ababyeyi bagaragaza akamaro kawo ndetse n'impinduka wazanye. Abantu bari bafite imyiryane mu ngo, abandi bihishe, ababyeyi bataramenya kuza aho abandi bari, ariko urabona ko abagabo baza, ababyeyi baraza, inkumi zirahari mwazibonye, ndetse n'urubyiruko ntawo duheza. Duca amakimbirane mu ngo, tugenderera ababyeyi, turabaganiriza. Ubu tumaze kugera ahantu heza hashimishije,
tuboha amashuka tugafuma tuboha imikeka. Gahunda y'inteko z'abaturage mu karere ka Nyanza ni kimwe mu byafashije gukemura ibibazo bafatanyije n'ubuyobozi. Ubusanzwe mbere yose nta muturage wegeraga umuyobozi. Umuyobozi iyo wamusangaga yagombaga kukwaka ruswa kugira ngo umubwire ikibazo cyawe akigusubize ndetse ukakwihererana. Ariko ubu ngubu abayobozi niba ari executive w'akagari uragenda mukavugana, niba ari executive w'umurenge mukavugana mukaganira akaguha igisubizo kandi kikunyuze. Muri gahunda yo guhesha agaciro no gushyingura mu cyubahiro abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu murenge wa Muyira, harimo kubaka urwibutso rushya. Abarokotse Jenoside bo mu murenge wa Muyira bemeza ko uru rwibutso ruzafasha gushyingura imibiri y'ababo mu cyubahiro. Nibamara gushyingurwa ni ukuvuga ko twebwe tuzaruhuka kubera ko abavandimwe, ababyeyi, inshuti n'abandi banyarwanda barenganiye ahangaha I Nyamihaga bakaba bashyinguye, abanyarwanda bazaruka ku mutima kuko baba bazi ko imibiri y'ababo iri ahantu habugenewe kandi bashyinguye mu cyubahiro batakitataniye hanze. Igikorwa cy'indashyikirwa Akarere ka Nyanza kakoze ku bufatanye n'abafatanyabikorwa, hubatswe poste de sante mu tugari hafi ya twose, kuko tugari 48 muri 51 dufite poste de sante zitanga serivisi z'ubuvuzi. Mu Karere ka Nyanza hakozwe byinshi byahinduye imibereho y'abaturage. Reka dushimire ubuyobozi bw'igihugu bwafashe ya mbere ngo bushyire imbere umuturage. Dushimire uruhare rw'abaturage mu kwesa iyi mihigo. Dushimire kandi abagize uruhare mu gutegura iyi mihigo no kuyesa, ndetse n'abafatanyabikorwa muri rusange. Dukorane umurava, dutere imbere. Rwanda ndaje.